Ndamufasha. Ndabwira ngo umuhungu wanjye ni umukire. Ibi byose n'iyi modoka, umva, n'iriya nzu nayo ni iye. Si n'ibi gusa, mfite n'ibindi byinshi. Ibi byose ni ibye? Byose ni ibye, nta crédit, ntaki, no amafaranga ni aye. Kuri Kigali yaramuhinduriye. Umva, yaje i Kigali ari umukene, ari ibisanzwe nyine, ariko ibintu byose amaze kugeraho. Wumvira mu nzu y'umwana wanjye. Sohoka, sohoka! Ndavuze ngo sohoka mu nzu y'umwana wanjye. Gira vuba! Ndavuze ngo genda, ndavuze ngo genda, mvira mu nzu y'umwana wanjye. Oya, ndavuze ngo haguruka. Mama, mbabarira basi, reka mfate imyenda yanjye. Na impera zawe, mpereza imyenda yawe iwawe. Mbabarira mama, mama, mbabarira. Imyenda, ese reka mfate imyenda yanjye. Mama, mbabarira. Fata imyenda yawe ngiyi, sohoka. Mama, mbabarira basi, reka tubivuganeho. Mba ntacyo mvuganaho nawe, simba umugabo wawe. Akira, dore imyenda yawe. Basi. Bayonye. Basi reka mfate chargeur yanjye. Mama, mbabarira, mama, mbabarira. Nagiye kwa muganga ndoroherwa. Emeli. Ishimwe. Amukomere. Makuru. Komera, komera, kanze ngere mu cyumba. Sawa, nuko nyine ibyo nkikubwira, uyu ni we Yves. Umuhungu wawe ndabona ari Ndakubwiye ngo afite amafaranga cyane, ko wize arazagusakira akazi keza. Oya, turabyo biragaragara. Noneho. Mwihangane, ni mbomba rugoye. Ibiki? Madamu ariye ko nanjye ko uno munsi? Namwirukanye. Ngo? Nongere nsubire, ndavuze ngo namusohoye, yagiye, ntabwo uriya mugore wo kuba hano. Mbese hari ikibazo mama? Njye simpari, njye simpari. Dore niwe mukobwa nakuzaniye. Umugore wanjye wamwirukanye ngo? Oya mama, nareke kurakara, njye turajyanye. Uyu mukobwa kandi nanjye ndahari. namukuzaniye ni nguyu, ahubwo genda mujye mu cyumba muganire. Azamere kuva ryari njyewe uza ukirukana umugore wanjye? Njye nigeze nkutuma kunteretera? Namwirukanye. Njye nagutumye sheri sheri sheri, umva mbwira wagashinze nimba waraguze umugabo waraguye, njye kuguhereza iwanyu. Wibabare. Umva Reka mbere. turaganira. Oya, no. Va mu nzira njye. Yavuze ngo ntawe ujya, genda mujye. Va mu nzira njye kureba umugore wanjye. Uko muganire, ariko se mana we! Aragiye. Baragiye, buriya ntajya kumureba. Aragiye, agiye kumureba, tubigenza gute? Ubu wagiye mu muhanda utega moto turaza? Oya, nafashe taxi, ahubwo umutaximeni nawe arimo arandeba, mbona anyitegereza wagira ngo nasaze. Nahise bite byawe ko mura ntazi ibyiza zawe, byagenze bite? Ahubwo se ntabwo uri gushiriza? Umva kandebe gato, ndaje umpa amakuru, ndabizi ko yakugira ibitunguru washyize mu maguru yawe, uri kuturisha umwaka wawe. Reka, we na mama, imikino yanyu igenda irangira, ibintu wirirwa ukina na mama ndabiranga. Bipisi. Tasha. Meze. Amakuru? Fresh tu. Reka nsobanura, ni gute bakwirukana mu rugo rwawe? Mama niwe wakuzanye hariya, mama ni umugabo wawe, ku buryo azi iwawe akakwirukana? Niyo mpamvu uje kundeba n'amakamambiri, utangira umbeshyabeshya. Reka, haguruka dutahe. None ko hari ibyo nari nyiri gukora? Ibiki? Ukora iki hano? Oya, umva umugabo wawe. Dutahe, dutahe. Kuki umeze gutyo paka? Ni gute mama aza akakwirukana? Nta n'iminota ingahe nari mpamaze. Ni gute mama aza akakwirukana? Tasha, chérie, bye rata. Ndaza kukuvugisha. Reka si mujye gufata na telefone yanjye. Kanze nyikuzanire. Tasha, telefone yawe iri he? Tugende, ndagukunda. Reka ariko nande. Chérie, bye. Bye chérie. Ndagukunda, ntabwo mama yagakwiye kuba agutesha umutwe. Ese bite mwana wawe utansuhuza? Reka uburyarya se. Oya, ntabwo ari uburyarya. Mama, amakosa wakoze ntuzongere kuyasubira n'undi munsi n'uyu n'umwe. Oya, nta makosa. Ikindi kandi, we n'uyu mukobwa wawe basange hanze. Icara hano tuganire, wumve ibintu uko bimeze. Ngwino. Iki gishekeje kiri hano muri gusa. Ngwino tuganire, ariko si yuko ari umukazana wanjye ko nta kibazo ufite, waje kwicara tukaganira. Uyu ni umukazana wanjye, icara rero tubiganireho. Yego. Kareba mbabwire bana banjye. Ive, navuye hano, uzi ko navuye hano rwose nta n'ikibazo dufitanye, tuganiriye umbwira ko umugore wawe umukunda, ariko nakwitegereza nkabona ushobora kuba umufiteho uburyarya. Niyo mpamvu napanze kugira ngo ngaragaze ndebe niba koko mukunda. Ubu rero binyeretse yuko mwana wanjye umukunda, kandi nanjye ndamukunda cyane. Rita, ntabwo ibintu nabizi. Nyine ako ntundakaye. Nyine cyari igitekerezo cya mama, nanjye nabigusuzugura nyine ndabyemera, ariko mbabarira ntabwo nzongera. Pasitori Angana ntababariye.